Bavugaga asa gute? Ni akayobe nkawe? Ni mwiza. Ntakunda kugira ubwoba? Ese ugira ubwoba bw'iki? Undi akagira ubwoba akazatinya. Utinya iki? Utinya iki? Kujya kuryama. Ugiye kuryama agatinya? Ntabwo yatinya. Najya amwerekera. Ahubwo se umva nkubaze moti, harya wambwiye ngo uvuka he? Sinakubwiye? Nyine uvuka he? Musasa. Musasa? Mbo. Akarere? Kashorongi. Umurenge, akarere ka Shyorongi, umurenge? Za Butare. Umurenge wa Butare, ehe. Akagari si ubwo ko ni akahe? Akagari se, akagari sinakamenya neza. Akagari ntabwo wakibuka? None se hano turi hoho hitwa nguki? Aha nyine twicaye hitwa nguki? Aha? Aha nagusanze nyine aha ngaha mu rugo hitwa nguki aha nyine? Ni kwa ni kwa Nuzi. Umudugudu witwa nguki? Umudugudu? Umudugudu witwa nguki? Mbwira. Umudugudu witwa nguki? Ntuzi. Iki? Zo wa Rusaku. Akagari? Za Mayange. Akagari ni Mayange? Umurenge si ubwo ukaba nguki? Umurenge se na Bugesera. Umurenge ni Bugesera? Mu Bugesera. Ego, ubwo se sibo yo wapfa kuyimenya? Bya bindi bavuga ngo ni amasibo, sibo yitwa ngo iki? Masibo? Se y'igikoni se? Isibo y'igikoni? Ese ibintu byitwa isibo ntabyo uzi? Isibo ntayo uzi? Kwisukura kugira se? Isibo. Sinkunda kubikurikiranya. Ok, ibyo ngibyo nta ribi. Ibyo ngiye sinkunda no kubikurikirana. None se ubundi ujya uhinga ra? Ko nabonye n'aha bahinga, wowe ujya uhinga? Ah, uzwa neke ndakuturanya. Nko kuturanya? Mbese ubu ngubu wejeje iki ngo ngumeho? Iki? Ni igiki wejeje? Cyane cyari kera. Wahinze iki se? Wahinze iki? Nahinze imboga gusa. Imboga? Za rutongo nzijya nirira. Ega. Mwebene ndabihaha bikaboneka. None se Kigali urahazi? Kigali se? Hari agace k'i Kigali uzi kitwa ngo iki? Gereranya wenda wibuke. Oya, sina n'akandagira, nshaka muzakandagira mu cyumweru gitaha, sina n'akandagira n'akaguru na kamwe. Yego. Akazi ntajya. I Nyamata se ho? Ah, Urahazi? Nyamata najya njyayo. Ehe, Nyamata ni hehe uzi? Nyamata hose ndahazi. Ndahazi za Nyamata. Nyine agace ka Nyamata uzi kitwa ngo iki? Kitwa ngo iki? Uza ukagenda ubaza agace k'i Nyamata uko kameze. Kitwa ngo iki? Ka Nyamata wabaza umuntu uti mu isoko ati aha ni gute?